Twinjire mu ikipe ya Sunrise Kiyovu Sport ni mukanya gato cyane turaje tuganireho abakunzi ba Rayon Sport na APR namwe turaje tubaganirize neza cyane mu ikipe ya Sunrise nta yandi makuru hari nuko bwana tugira imana Gilbert ndetse na Seninga Inosa bamenyeshejwe igihe cy'integuza gusesa amasezerano hagati yabo na Sunrise bati bwana Seninga Inosa nshingiye ku nyandiko zitandukanye zabaye hagati y'ubuyobozi bwa Sunrise nawe ubwo imikino yo mu cyiciro cya mbere ririmbanyije tukaba twaragiye tukuganiriza imikorere itari myiza harimo no kudatanga umusaruro ushimishije wari witezweho nshingiye ku ngingo ya gatatu y'amasezerano hagati yawe na Sunrise cyane cyane agace kayo ka cumi aho byari biteganyijwe ko ikipe ya Sunrise izasoza icyiciro cya mbere mu mwaka wa 2022-2023 iri mu makipe arindwi ya mbere ku rutonde rwa FA ngarutse kandi ku ngingo ya gatanu y'amasezerano yavuzwe haruguru cyane cyane agace kayo ka kane aho byari biteganyijwe ko amasezerano hagati y'impande zombi ashobora guseswa igihe habonetse umusaruro udashimishije ngarutse ku ngingo ya gatatu y'amasezerano hagati yawe na Sunrise cyane cyane mu gace kayo ka mbere aho ufite umuhigo wo kudatsindwa imikino itatu yikurikiranya ibyo bikaba byarabayeho kandi ikipe yarakoze ibisabwa byose kugira ngo imikino ibashe kugenda neza harimo kwita ku bakinnyi abatoza ndetse n'abandi bose bafite aho bahuriye n'ikipe nshingiye ku ngingo ya 28 itegeko nimero 06/06/2018 rigenga umurimo mu Rwanda ku bijyanye no gusesa amasezerano y'igihe kizwi ndetse n'ingingo ya 24 y'itegeko ryavuzwe haruguru mu bijyanye no gutanga igihe cy'integuza nkwandikiye nkumenyesha ko amasezerano hagati yawe na Sunrise azaseswa mu gihe cy'iminsi 30 uhereye igihe uboneye iyi baruwa ntirushwa Patrice umuyobozi wa Sunrise Football Club irangiye batandukanye ubwo rero birasa naho n'ubundi bitagenze neza cyane kuri Seninga ubona ko bari banamuhagaritse muri ino sezo ijya nabwo kugera hafi y'umusozo igeze kugera igihe rwose cyo guhagarikwa imikino baramubwira ati imikino ntabwo uri buyitoze reka habe hatoza umwungiriza wawe mu gihe tukireba uburyo ibyawe byasubizwa ku murongo nyuma cyo kora baza kugirana ibiganiro barumvikana baramugarura bamaze kumugarura biba ngombwa ko ahita agira ikibazo aravunika ngira ngo waramubibonye tujya no mu match za gisirikare mu Bugesera yarafite ikibazo ku kuguru avunitse nyine urumva byabaye ngombwa ko aba hagaritse akazi kugira ngo yivuze ni nabwo twabonye umutoza umwongereje Cannavaro atoza match ya Kiyovu baje no gutsinda kimwe ku busa ubwo rero nubundi byasaga naho mu byukuri sezijya kurangira nko kuri June 20 gutyo hari igihe Sunrise yagiye rwose iraryama irasinzira ndibuka Olivier tuyishimiye bigeze gukora nka match 9 badatsinda pe batabona insinzi batabona amanota 3 igikomeye bashobora gukora muri izo match 9 ari kubona byibura inota ubwo rero hari igihe cyageze n'ubundi ukabona ko birasa n'ibyegera cyane ko Seninga azirukanwa cyokora abantu bati Seninga ati buriya ukuntu yaje muri Sunrise ntabwo wapfa kumukuramo gutyo maybe birasa naho nabo bavuze bati turindire sezo irangire none tuzakore impinduka bijyanane na kwa kundi nyina wabo bati nyuma yo kureba umusaruro imbumbe wa sezo umutoza wenda ntiyageze ku ntego z'ibyo twifuzaga cyangwa se icyerekezo dushaka kwerekezamo ekipe ntabwo ari ujyanye n'ibyo dushaka gukora bikaba ari impamvu wenda kuba bati reka duhite dukora impinduka hakiri kare gusa wenda icyo navuga navuga kizima kirimo cyangwa se kiri positive kitari uko se ningabo z'akazi kuko iyo umuntu nyine mugenzi wabo z'akazi yashomye ntabwo byagushimisha nta nyungu naba mbifitemo yihangane wenda zabona n'akandi ariko ikiri positive ubwo sportive makuru ekipe ya Sunrise babikoze kare bigiye kubafasha kuhayaringa undi mutoza mushya noneho banatangire bajye ku isoko bavuga ngo umutoza tuzanye n'abakinnyi tuzanye ni ibintu twafatiye igihe turaganira dutegura donc uburyo tugiye gukikinga season nshya y'imikino y'umwaka utaha ku buryo wenda bishobora kuzabafasha kuba ekipe nziza kereka ashobora no kuzaba ari ekipe nziza kurusha bari bafite muri uyu mwaka w'imikino ya nuko gahunda zimeze mu ikipe ya Sunrise ndetse n'umutoza wungirije birumvikana ubundi Seninga nta yagenda wenyine ya nawe tugiye imana bagomba kujyana nawe bamanitse ibaro zirasa
ariko nibyo none se cyo bazira ko ari kimwe wajya kuzitandukanya gute ariko ikintu kimwe na usibye na ekipe kubigiye kugira umwanya mwiza wo kugira ngo ba bongere biyubake by'umwaka utaha n'umutoza nawe baba bamuhaye umwanya mwiza wo kugira ngo ashakishe indi mirimo cyangwa niba ari n'indi ekipe yifuza kumutoza mubonaga mubo yakwifuza bamenye ko nawe ari umushomeri ubu ngubu yaza kinjira mu kazi ya nuko bimeze cyane.